Umuti utuma wakira impano nyinshi cyane, ndetse abantu bazanagukunda cyangwa se bakagukunda. Umuti utuma wakira impano nyinshi cyane, ndetse abantu bakagukunda, bakakwiyumvamo cyane cyane pe! Ariko iyo tuvuze ngo bakakwiyumvamo, umuntu ashobora kuba yakubona akavuga ati: "Uyu muntu namwishimira", ariko agasanga nta kintu kimusunikira kuba we yagukunda, cyangwa se yumva mwagumana kureba, cyangwa se akubaza ibitekerezo, cyangwa se agusupportinga, oya, kubera ubugome bwawe, kubera ububi bwawe. Icyo bivuze ni iki rero? Nta muntu uzaba ari uw'umugome, ari mubi, ngo ajye gukoresha uyu muti hagire umuntu umwiyumvamo, oya. Icyo dushaka ni ukugira ngo uhinduke, ureke ubugome bwawe n'ububi bwawe, noneho bize bihure na bya bindi umuti wakoze, maze urebe ngo nawe urakirwa neza muri sosiyete, ugahabwa impano, abantu bakakwiyumvamo, bakakugisha inama, mugasabana, ndetse ugatera imbere uko bwije, uko bukeye. Nizere ko iki kintu mucyumvise cyane. Buriya n'iyo uri umugome ubiterereza abagukomokaho, ndavuga abana bawe, ayo maraso, ayo mashereka y'ubugome bwawe, iyo bayonse bonka amashereka y'ubugome. Rero niyo mpamvu umuntu agomba kwishakishamo kuba mwiza cyangwa se ubwiza, ndetse akabitoza n'abamuvaho, kugira ngo ejo ejo bundi azabashe kubaho neza kandi abantu bamwiyumvamo, banamwishimira. Rero iyo nta kibi cyaguturukaho ngo kijye kuri mugenzi wawe, ukagerekaho gukoresha uyu muti, nta kabuza wakira impano nyinshi cyane, ndetse abantu bakagukunda, no mu gihe kizaza bagakomeza bakagukunda, kubera yuko bakubonyeho imbuto nziza, ndetse buri wese yakwifuza gusoromaho. Icyo kintu ntimucyumvise? Ni imiti itatu, noneho ngiye nshaka kukubwira uko wayikoresha n'uko wayivanga. Abantu benshi rero bakunze gukoresha imiti tubabwiye, hakaba abayikoresheje neza, hakaba n'abayikoresheje nabi, ndetse abo bayikoresheje nabi iyo batubwiye bakongera bagakosora ibyo bari bakoze, cyangwa se bagahitamo yuko tubafasha, ni ukuvuga ushobora kutubaza tukakurangira uko ukora ibintu, ugakosora ibyo wari wakoze, cyangwa se mo kimwe hari n'abavuga bati: "Mudufashe", nabyo birashoboka. Abo bantu bakunze kubona umusaruro mwiza, ariko hari igihe umuntu aza kumva ikiganiro amahushukwa, yaba aribwo acyumva, atari yumva n'ibyo tuvuze, ngo ngo ibi nabimenye, akirukanka agahita agenda ngo ndabizi, ngo uriya ni munyu w'inyamanza, ngo ndabizi uriya ni umukunde, ngo ndabizi kiriya ni igicumucumu, yarangiza ngo agiye gukora umuti. Ese muvandi, uwo muti ugiye gukora uzi urawukora ute? Iyi miti ni imiti itatu, ariko yose uko ari itatu itegurwa bitandukanye. Harimo uwo uzagira uvemo amazi, hari uwo uzagira uvemo akavu, hari n'uwo uzagira uvemo agafu, sibyo? Byose bize bitandukanye. Nubivanga bizakubyarira ikintu kinini, kandi nugikoresha uzabona ko rubanda nyamwinshi bari kukwiyumvamo kandi bakwishimiye. Utangire ubona impano, uhuye nawe, aka gasaha kagukwira, fata 500 ukore iki kintu, gira ubone impano zigiye zitandukanye. Impamvu mvuze izo ziciye bugufi ni uko zo uzazibona nyinshi, ariko na ziriya ziremereye nazo abo kuziguha bazaziguha, kubera yuko bagukunda kandi banakwiyumvamo bakakwishimira. Sibyo rero? Iyo niyo miti tugiye kubakorera mu minota itarenze 3, nkaba nabasha kukubwira ngo amahoro y'Imana abane nawe. Nyabuna niba warakoze subscribe turagushimiye, ariko niba uzi yuko utari wayikora, yikore, ntacyo bitwaye, yikandeho rwose kugira ngo tujye dukora ikiganiro gihite kiza kikugereho. Iyo ukoze subscribe ikiganiro kiraza kigahita kikugeraho, ukabona yuko hari ikiganiro cyagiye. Iyo utari wayikora rero uba uri kwihombya. Sorry, ni umunaniro. Uba uri kwihombya kubera yuko cya kiganiro ntikikugeraho, kandi ntabwo wumva ngo twavuze iki ngo kikongerere ubwenge. So rero kora subscribe kugira ngo nawe ujye urabona ibiganiro bivuye kuri Ngabo Empire bikugereho, kugira ngo ubuzima buhinduke bube neza. Rero wifuza kutugisha inama cyangwa se kuyitugira, cyangwa se hari icyo ushaka kudutuma, nimero yacu ni 0788474051, 0788474051. Reka rero twikorere ikiganiro cyacu, ariko izo nimero mwaziduhamagaraho, mwazitwandikiraho kuri SMS, ikindi mwatwandikiraho no kuri WhatsApp, nta kibazo kirimo rwose, hose turabitaba kandi tukabakirana yombi, kuko niyo ntego ya Ngabo Empire. Rero umukunde wo ukiza ibintu byinshi kandi ukakuzanira abakunzi benshi, ukakwereka n'abanzi. Icyo mwari mukizi? Umukunde ntiwabura muri iyo miti tugiye kubabwira. Genda utegure umukunde wawe, yaba ari ziriya mbuto, yaba ari amababi yawo, yaba ari ururabo rwawo, genda uwutegure, nurangiza uwusekure, uwanike wume, numara kuma uzawuvunge. Icyo ntikirangiye. Noneho nurangiza ako gashire ku ruhande, ugende urebe icyo twita igicumucumu, uzabe wabiciye ahantu ari nk'ibicumucumu wenda nka bitatu cyangwa bine, nurangiza ubyanike byume, nibimara kuma byumye neza uzabicane bivemo akavu, ka kavu ugende ukavange na wa muti w'umukunde. Icyo nacyo ntimuri kucyumva? Hari ikintu kiyoberekanyije kirimo? Ntacyo. Noneho rero sasa uzagende ushake munyu w'inyamanza, nawe tekereza aho bawise munyu w'inyamanza, ni akatsi karyoha, dore ngaka kariya kararyoha cyane, noneho nurangiza uzagasekure ariya mazi uyafate uyakamurire muri wa mukunde, ushiremo nk'ibiyiko 5 by'ariya mazi ya munyu w'inyamanza, noneho nurangiza ushiremo na ka kavu, kiriya gicumucumu, igicumucumu iyo ucyanika ucyanika gifite na turiya turabo nta kibazo, sibyo? Noneho nurangiza nikimara kugira wagikozemo akavu, uzashiremo muri bya bindi byose uvange, noneho nurangiza uvange mu mavuta, yaba igikotoro yaba ayo kwisiga, ujye wisigaho buri munsi, cyane cyane ibirenge cyangwa se ukanawisigaho. Umubiri urangije koga, mu gihe ugiye kuryama ari ku mugoroba. Simbibabwiye? Kandi muzavuge ngo hari icyo nabahishe. Amahoro y'Imana rero abane nawe, bikore, ubigerageze, byibuze ubikore gatatu mu cyumweru, ubikore ibyumweru 2, ubundi ibintu bigende neza cyane. So rero niba utari wakora subscribe, yikore, none ibiganiro byacu bijye bikunda kukugira. Amahoro y'Imana abane nawe, wowe udahwema kutwifuriza ibyiza, kandi ndetse natwe tugahora dutekereza kugukorera ibiganiro by'ingirakamaro kugira ngo biguhindurire ubuzima, nawe wishime, unezererwe, ndetse abantu bajye barabona bakubona uri guseka batazi uko byagenze, ariko amateka nawe yarahindutse. Turabashimiye rero. Niba warakoze subscribe ni sawa, niba utari wayikora ngaho yikore cyane.